ikiganiro The True Service nkuko bonyine icyo kirango tujye zina mu mwanya ikiganiro The True Service ngo ahemo ikaze wowe wahisemo gukurikira Isango Star TV nibuse cyane rero twindi tuganira mu masekteri atandukanye muri byinshi bitandukanye bitewe nibyo twatumye mu kiganiro bitewe nibyo akora tujye gukora kuri ngo ubuse urwego rw'imitangire ya service mu bucuruzi butandukanye umutsi ku munsi cyangwa isi ya none ni gutura uri mu bucuruzi bwa rwo bwose yumva service urwego nyine we kuri ubo cyangwa kuri we agezeho yumva ngo service inoze nimezite niva ikajyahe naga kuza iki mu byo nkora umutsi ku munsi kugira ngo nkere itandukaniro muri service zanjye ani menshi bashobora kuba bacuruza nk'ibicuruza bakora nk'ibyukora ariko ugomba gushyiraho umwihariko waye kugira ngo hagaragare nyine impinduka muri iyo service nyine utanga ntago ndiye nyine mukanye rero nkaba ndi kumwe na uje mubayo Eric akaba ari umuyobozi nyine muri Best Shop Limited toy kaze mu kiganiro cyacu Eric murakoze cyane yes nyine ngo twumvise tugiye kugaruka no kureba ese urwo urwego rw'imitangire ya service mu bucuruzi niyo sekteri murimo nibyo mukora umutsi ku munsi ese ubwo bucuruzi mukora ubundi umutsi ku munsi ni ubuhe kugira ngo badukurikiye abashe kumva ngo abantu turi kumwe n'abantu kiduhuza na service zanyu muri rusange ok murakoze nitwa Eric nk'uko wabivuze hanyuma nkorera muri Best Shop Limited dukorera hano mu mujyi Mateusi hanyuma dukora cyase ducuruza ibikoresho bitandukanye byo mu gikoni cyane cyane ibya electronic amabrenda amapasi mashine zikora n'ibitandukanye zikora amakawa n'ibindi nk'uko wabivuze rero ku mitangire ya serivisi ubundi burya icyo umuntu abibye ni icyo asarura n'ubundi iyo utanze serivisi mbi abakiriya ntabwo barya ruswa nyine ejo birakugarukira nyine ukabona ko watanze serivisi mbi ariko muri Best Shop umunsi ku munsi tushobora kugenda tubinoza tutanga serivisi nziza kuko nizore ziritubona ejo iyo utanze serivisi mbi uyu munsi ejo nyine ubona igisubizo cy'ibyo wakoze biba nyine icyo wasaruye aricyo rero nigarutseho uvuga ati umwihariko hari ibyo mukora hari n'abandi babikora babayeho cyangwa bazazana nyuma cyangwa banatangiranye ariko buri wese avuga ngo nagashyizeho umwihariko wanjye cyangwa itandukaniro yanjye n'abandi muri ino serivisi yanjye mwe mutekereza ari nk'izihe mpinduka mwatuzanye cyangwa mwazanye muri rusange muri ino sekiteri murakoze cyane wenda ndi bwibande ku byo ducuruza bya elegitoronike mu gutanga serivisi zo kuvuga elegitoronike ubona kumva imashini telefone pasi za brenda firigo fiziniyeri imashini zifuraye kompiyuta telefone kamera kugira ngo turusheho kugira ngo buri wese asisengukire nabyo ni ama elegitoronike ariko afite ahuriye n'igikoni twibanda cyane cyane ku gikoni yes hanyuma rero nk'uko nari mbikubwiye iyo utanze serivisi mbi ejo birakurega umukiriya ari munsi w'amaye serivisi mbi we ntagarya ruswa uwakeneye serivisi nziza ejo ntabwo agaruka hanyuma rero mbaje uti itandukaniro ririmo ni irihe wenda akenshi buriya abantu benshi bajya kwikorera barabanje gukorera abandi rero igihe warakoreye nk'ahantu ukabona serivisi yaho wenda uburyo imeze kuvuga uti niba serivisi imeze gutya igihe ngewe nzikorera cyangwa igihe nzakora business mfiteho ububasha iriya serivisi nzayinoza gutya nzahinduramo ibi n'ibi muri iyo sekite ibyo byose ukabyiga hanyuma ukazabinoza amanota rero biba bimeze nk'uko umunyeshuri wize neza amanota mugaragaza amanota ni abakiriya ugira niba wenda umwaka umwe ushize wenda kuri mwayene wenda ufite abakiriya runaka undi umwaka ugasanga bariyongereye bivuze ko serivisi watanze ni nziza hanyuma niba batariyongereye bakaba baragabanutse cyangwa se baragumye hahandi bari bivuze ko serivisi yawe na hari abakiriya batayikunze hanyuma kandi ikindi kuko twebwe twakira abantu mu buryo bwinshi hari abaza naduhamagara kuri telefone iyo wamuhaye serivisi mbi rero arabikubwira akubwira ati naje mwamaye iki ariko mwamaye serivisi itari nziza icyo gihe rero ibyumvishe tuvuga uti ok byapfiriye aha
ubutaha ingi ngomba kuzabikosora. Hari ikintu uvuze ati yabakira byongereye ku mwaka wabanje cyangwa amezi atambutse kubona ko abakira byongereye yewe ndi gishobora kubirebera wenda mu mafaranga yindi cyangwa muri stock ya consomme bya byari kuse cyabyaragenze gahoro wabibona ariko turi kuri ngubu ministre mero twavuga ngo ucuze imisi ya none utekereza cyangwa ubwo ni uko mu bitekereza cyangwa niba bikorwa kugira ngo umenye ngo feedback azivuye muri abagenderwa bikorwa cyangwa banga ama service izimeze zirya nahindura ibinibi uburyo mutekereza bagakoreshejwe cyangwa mwe mukoresha kugira ngo mwumve ibyo bitekerezo n'ibyifuzo byumugenderwa bikorwa sho kuvuga ati bene batwarinjiraga hano biratuje nawe na muhindura ibinibi cyangwa se mwazanaga ibinibi mugahindura wenda mukazana wenda niba ari yagenga muri litiro 3 muzanye ijya muri litiro wenda 10 cyangwa 5 ubwo buryo uko mwakira ibyo bitekerezo na feedback z'abagenderwa bikorwa mu bucuruzi mwisi ya none umucuruzi akabigitwaye mu gutya cyangwa byagakozwe buke. Okay murakoze. Hari ibintu bibivuze buriya hari serivisi nziza ariko akaba na karite y'ibintu utanga. Nshaka kubwira ikintu ngihwanye serivisi nziza ariko atari karite nziza ngupfunyikiye amazi cyangwa ngo uhaye ikiri pirate. Yes cyangwa se ngaguha ikintu kiri original aricyo mfite ariko kuko nta serivisi nziza mfite bigatuma na wa muntu atakizera. Ni ibintu bibiri bigendana. Ni bibiri bigendana. Cyabyizuza gese. Rero duhereye ku mitangirwa ya serivisi muri Best Shop tuyishyiraho uburyo umukiriya wese ashobora gutanga igitekerezo cye. Kubera ko abanyarwanda ni benshi ntago bamenya ngo buri muntu umwe umwe akeneye iki. Ushobora kuzana ipassword ijya mwamazi ariko warundi ukeneye ipasi itajya mwamazi. Ushobora kuzana brenda litiro ebyiri undi akeneye gato ka litiro imwe. Rero ikintu bivuze ni iki. Dushyiraho umurongo wa telefone kandi ufunguye ku buryo umuntu wese ashobora guhamagara ashobora kutwandikira ashobora kujya kuri social media akatwandikira ati iki ngiki ntago cyagenze neza. Urugero wenda hari nk'igihe ujya kureba message usanga umuntu akwandikiye message ati naje aho ngaho wenda saa tanu cyangwa se saa sita ariko umuntu wanyakiriye ntago yansobanuriye neza. Wenda cyangwa se naguze blender ho cyangwa se naguze coffee machine cyangwa se ikindi gikoresho ariko umuntu wafashije ntago yambwiye neza uko gikora. Urumva icyo gihe ugira amanota ubiba bitewe n'ibyo akubwiye. Uretse ko wenda dufite ubundi buryo bwo gufasha umuntu atanahari bitamusabye ngo agaruke ariko itumenya amanota icyo kintu gifite then ejo tubabwira uti iki ni ikintu gikosore kugira ngo ya serivisi igende neza. Hanyuma rero kubigendanye na karite ushobora kuzana ibintu wenda tuvuge uzanye wenda tuvuge ibintu abantu benshi baze nk'ipasi. Ushobora kuzana ipasi we warizi ko uzanye brand nziza ari original ariko urumva nyine siko tuba twarazikoze ugasanga wenda imbere ntago imeze neza ibyo bibyirwa nande n'umukiriya wayiguze. Ushobora gufata imwenda ukayitestinga ukabona ni bon ariko umukiriya uyijyanye uzayikoresha umunsi umunsi nyuma y'amezi atatu nyuma y'umwaka ashobora kubwira ati ya pasi iraguze byagenze gutyo. Uruvuga tumenya ngo ya karite cya kinini nazanye giteye ku ngo byose rero twe tubimenya tubivanye mu bakiriya kuko twe tugomba kuvugana n'abakiriya haba kuri WhatsApp haba ku ma social media tuvugana umunsi ku munsi iyo twandikiye turagusubiza kandi tukagufasha kugira ngo natwe turusheho kunoza ka kazi dukora. Hari kimwe turaza kureba nyuma ariko tubanze turebe hari kimwe warugarutseho cyo kuvuga ngo uko kwakira ibitekerezo by'abagenderwa bikorwa uri ku murongo wa telefone ngo n'uruhande rumwe cyangwa urugero rumwe no muri no gushikiriza abantu gukoresha nyine ikoranabuhanga muri rusange hakabikona bwa buryo wenda tububona mu bigo runaka bifite binini bifite ama serivisi atandukanye aho usanga wenda niba amaze kukwakira akubwira ngo twabakiriye gute murarangizanyije byose ugiye gusohoka ahise kubaza twabakiriye gute kugira ngo atazajya kurindira ngo ubanze uzagende mu rugo urinde gufata telefone cyangwa uri kuzahamagara we akakwibariza kuko akabikira aho gifite wa mwuka niba uri gushima niba uri kunenga niba hari ibyo umva wamuha idakukanya akaguha umwanya ngo twabakiriye gute tujye akaba umworohereje kuba yakubwira uko yiyumva bikagufasha ne kugira ibyo guhindura muri iyo serivisi yawe.
urwo n'urugero rumwe ahubwo usanga bitandukanye no muri mu bucuruzi cyangwa no mu zindi service nk'abikorera hanini cyane usanga bitandukanye umuntu nyine amara kukwakira ukazarindira ko gusuzaje n'ero kugera mu ruka bikoresha kaminenga ukabona kumuhamagara uyu muco kuki tutarawiga nk'abari mu bucuruzi kugira ngo nyirangize ku icyo gicuruzwa ngo baze beri na mbere na uko twabakiriye byabanyuze atarage no kuresha cyagikoresha ngo nyibazaguhamagara kuri ino ngingo kidufasheho unabihuza n'iki ngiki ese kuki abacuruzi tiriga umuco wo kuba wabwiza umuntu kuri kugira ngo iyi ni originale iyi ni pirate ni karite ya mbere karite ya kabiri karite ya gatatu wendi ni karite ya kangahe dore bitandukanye mu mafaranga dore bitandukanye nahangaha kugira ngo njyewe ngire amahitamo yanjye vuga toke mfite amafaranga ahagije ndifuza icyo cya originale kangura iki cyangwa mfite amafaranga makeya kangura iki kingana n'amafaranga mfite ariko muzika ari atari originale cyangwa reka nyabike ngende nyine yarateranye nzaza gushaka icyo cya originale ibi byafasha iki twe bagendwa bikorwa nyina ubuze na kiracya mbere nagarutse urakoze okay icyo aravuze cyambere cyo kwahoza umuntu ati se twabakiriye gute ako kanya mu gitanga ako kanya agihari yes ya nibyo bina byiza ariko kukinyira abacuruzi mutarabyiga uri yabiterwa ari igihe ufite abakiriya benshi ku buryo wenda uwo mwanya wo kujya kubaza umuntu ngo twakwakiriye gute ushobora kuteta woroha ndabivuga gutyo ni byiza ni nabyo ndetse ni nabyo byatanga igisubizo cyiza ariko arije bidakunda arije bidakunda wenda bitewe nuko hari undi gutegereje nawe ngo umuhe serivisi kandi n'utinda kuyimuharaza kuvuga ati serivisi yabaye mbi ya ariko tumekinga shobora kuba umuntu ugiye tuguma tuvugana sibyo ariko nanone iyo bikunze nanone ntabwo duhana abakiriya benshi akaza tukamwakira mu gihe cyo kumupakingira ibyo aguze tuba tumubaza ko yabonye serivisi rero hanyuma icyo yatwaye cyo kiguha igisubizo mu gihe kitari gitoya kuko ahanini serivisi nziza yo gutanga serivisi nziza burya njye ntekereza ku rwanjye ruhande ntekereza ko ni ibintu byakaranze umunyarwanda wese nubwo yaba atanacuruza afite ibindi akoramo byakaranze umunyarwanda wese ahubwo noneho kuzana ibintu biri karitezo ni inshingano zacu ni inshingano zacu nkatwe ducuruza ibikoresho nk'ibyo ducuruza ya rero ikintu yatwaye niba atari cyiza niba kidakomeye ntagatinda kukuvugisha uretse ko natwe tugira igihe twongera kuvugisha abakiriya tukamaza se ya mashini twaguhaye iri gukora neza icyo wayiguriye ese cya kintu watwaye kiri gukora neza icyo wakiguriye rero bigatuma tumenya amakuru menshi ku bicuruzwa byacu ariko kuri serivisi yo kuri icyo ngicyo waruvuze abo tubaza ngo mwabonye serivisi gutewe ni bakeya ariko nabyo ni byiza ngikoto hari ikintu nari garutseho uvuga ngo kugusobanurira umuntu iki ni karite mbihuza naho mujya kurangura usanga biriya bihugu wenda by'abarabu cyangwa ibihugu byo mu burayi ujya kurangura kuko urangura byinshi bakubwira ati ni karite ya mbere ikarite ya gatatu bitewe n'amafaranga ushaka wowe ukabona igicuruzwa ushaka bakagusobanurira ngira ngo ubihuze na cyane nagarutseho kuki inaha iyo mugarutse usanga mutadusobanurira ahubwo mwimuke mugena igiciro gusa mutadusobanuriye mukagena igiciro mutadusobanuriye ushaka gusanga njyewe nari kuzarindira nkajya kugura icya orijinale aho kugira ngo ngure icya pirate ku mafaranga nkayazarindira ikindi ngo unabifatanye n'iki ngiki ese mubigiraho iki ku bijyanye na serivisi itangwa rya serivisi mu bucuruzi bwanyu ariko biza nawe bikabafasha mu bucuruzi bwanyu aha ngaha mu rwanda ko namwe mutembere muri serivisi cya kindi twahere tuvuga ngo uruhare rwa buri umwe mu iterambere rya serivisi nk'igihugu cy'u rwanda n'inshingano za buri umwe nawe uruhare rwawe rwa rugaragaye oke icyo cya mbere uherere icyo ningiye gukurikizaho kamere muri best shop ariho nkora iyo uje kugura ikintu tubanza kuganira uko byamera kose ahanini turavugana ese uje kugura iki n'urugero ni brenda hanyuma brenda uje kugura wenda ni iyo mu rugo niyo mu rugo cyane iyo mu kazi niyo mu kazi oke rero buriya biba bitandukanye hari ibikoresho byo mu kazi hari n'ibikoresho byo mu rugo sibyo iyo rero tuganiriye twebwe tubasha kukubwira buri gikoresho n'imbaraga zacyo n'ubushobozi gifite hanyuma ukagera gute ugahitamo ariko mubare munini
bahita by'amake muri muri nago baba bareba kuri kalite mubare munini w'abanyarwanda turacyafite mu bukoroni muri twebwe ntago twita kuri kalite twita ku giciro gusa hari brenda tuvuge n'urugero rwa 45 hari n'irwa 95 hari n'iziyareze kamubwira uti iyi brenda igura 40 iniye gukoreshwa mu rugo duva mu rugo ushobora gukora ibiro hari bitatu karekera ariko mu kazi muri restora brenda irakora guhera mu tokeza ni mugoroba kabwira uti rero iyi brenda ifite moteri ntoya ine gukoreshwa mu rugo iri home use hanyuma iyi ngiyi iri kamasho kandi aje kugura iyo muri restora ati hoya mfite 45 iyi ngiyi ntoya rero twebwe dufite uburyo tukwakiramo tukabigusobanurira iyo uhisemo ya yindi ntoya cyo kwa dutari kuyiguza ari ntoya ntuzayibaza ubushobozi igize gute idafite kuko biragoye kubona umuntu ufite imodoka ya kari n'abapakiramo toni biragoye hari imodoka yagenewe imizigo ushobora gushyiramo ikagenda ariko nabo barambe bwayo urabwumva rero twebwe wanakivuzeho cy'ukuri twe dukoresha ukuri ntabwo dushobora kubeshya umukiriya ntabwo dushobora kubeshya umukiriya tumubwiza ukuri nubwo yahitamo ikintu runaka tuba twamubwiye ko aricyo ahisemo n'imbaraga zacyo kubera yuko nakubwiye tuguma tuvugana iyo tumubeshye ejo haraturega buriya umaze utinze mu kintu kigwiriza experience iyo ubeshye umuntu uyu munsi ejo nyuma y'icyumweru nyuma y'ukwezi araguhamagara ati warambeshye niyo mpamvu rero tubabwiza ukuri hanyuma hari ikindi warumbwiye icyo aho mujya kurangura mu bitandukanye mubigiraho icya muri serivisi zawe nabo mu mujye kurangura ari abacuruzi babakira bitewe n'uko babakira hari uko mubona babakira se bibasigira iki bubakamo iki nawe uza muri serivisi zawe kugira ngo ucyubake mu cyongeremo ari nari twarebaga ngo uruhare rwa buri umwe wese mu iterambere rya serivisi mu Rwanda muri serivisi mu Rwanda turacyari inyuma mubigiraho icyara kuvuga muri rusange turacyari inyuma wenda urugero uto naguha ejo bundi nko mu kwezi gushize nagiye hano kwaka serivisi ngendanye no kwamamaza nganira na bosi wabo turaganira twasanga muri tuvugana turaganira hari ukuntu nyine usobanuza umuntu ugira ngo umenye ese ibintu ugiye gushyiramo amafaranga bizakubyarira inyungu bisaba nyine kubaza umuntu direct hanyuma nabajwe n'ijambo yambwiye yarambwiye ngo kwewana ngo business yanjye ngo ni nka bisi nutayitega undi arayitega ikomeze igende ndavuga bose iryo jambo ntorivuze cyane umukozi warimbwiye ndabyumva kuko wenda ntishyura business yawe irakomeza ariko se ubu ntabwo nkeneye njyewe mukiriya umwe kuko ntekereza ko na gurupe y'abakiriya tuzabona ngo baze ari ijana ari gurupe haza umwe umwe ngo tunyumva nabi ariko ndamubwira ni okay wenda serivisi naje kuyishaka ndayikeneye ndi bwishyure ariko mbwiye nabi kuko nanjye ndi umucuruzi ariko mbwiye nabi urumva niba umuntu ufite company bosi afite iyo mind ati business yanjye ni nka bisi we nutijamo irakomeza ubwo tekereza umukozi we cyane tunategereje n'umukozi we nuko amufata cyatekereza ugafata umukozi we icyo gihe narababaye ngeze nuko kazi biganiriza abakozi ndababwira ni uko turi ahangaha twe turi abakozi ariko uriya winjira mu muryango niwe bosi niwe tuzinduye kuko ntekereza ko dukinguye imiryango ntihagire uwinjiramo kukwezi nta kintu mwazabona byarangira tuyikize ariko iyo umuntu yinjiye uriya niwe bosi kuko niwe twaje gushaka twere muri best shop ntabwo ikintu gishobora kugeramo iyo uhageze iyo winjiye ako kanya niwe bosi uhari ni wowe bosi kuko niwe twaje gushaka tukwakira neza kandi uko tubishoboye tukagerageza kukumva uretse ko n'abakiriya nabo badahuza imyitwarire n'igihe azafite imyitwarire itari myiza ariko icya mbere dukora ni ukukumva hanyuma tukaguha igihwanye n'icyo waje gushaka hanyuma icyo warumbwira twabigeraho bari abo hanze baturusha serivisi kuko nubwo waba urangura wenda cyangwa ugura ifoke imwe furusheti imwe baguha serivisi ingana nk'umuntu waje kugura kontineri y'amafurusheti ariko mu Rwanda turacyari ibi n'uzanye menshi we banza utambuke uriya ni usanzwe aza hano turaziranye ubwo ni muri rusange ariko dukwiriye kubikosora umukiriya n'umukiriya uzanye 2,000 angana n'uzanye miliyoni y'amafaranga kuko ejo bishobora guhinduka niba wazanye 2 nanakoza na 2,020,000 wowe wazanye miliyoni ejo akaba atari bunakugurire
tugomba gutanga serivisi ingana kandi nziza kuri bose. Yatirwiye tugana no ku musozo bwana Eric, turebe kugira ngo abakozi umuntu runaka akoresha muri yaba business ye cyangwa ari abayoboye, uburyo niba umuntu yagushinze kuyobora business yiwe, ni wo nyine uba uri ku mutwe, ni wo barabose nyine uba bayobiri, ni wo bayobya business izahomba. Turebe uriya muntu uyobora aba bakozi yakitwaye gute, yaba ari mu myitwarire, mu byo agomba abakoresha kugira ngo ikigo cyabo kigere kuri rwa rwego twifuzamo ya service, yakitwaye cyangwa yakabanye nabo gute umunsi ku munsi. Abakozi ntabwo bakora ibyo babwira, bakora ibyo babona ukora. Iyo uhora ubwira abakozi ngo mutange serivisi nziza, umukiriya yazaho ukamusuzugura, umukozi aravuga ati nange nzasuzugura umukiriya. Donc ni ibintu byirema, ntabwo abigambirira, we ntabwo nange nzabikora, ariko mu mutwe bihita bizamo. Ariko umukozi yabonye wubashye umukiriya, nawe ubwe ejo aravuga ati niba boss umemba yubaha umukiriya, cyangwa se uri unshinzwe niba yubaha umukiriya, ngiye ndinde wo kumusuzugura. Donc bikirema mu mutwe we. Rero ku bakozi bayobora abandi bakozi, bakwiriye gukora ibyo abandi bakozi bakwiriye kubareberaho. Ntabwo bakwiriye guhora bababwira ngo mufate neza abantu mukore ibi ngibi. No, wowe kora, wowe erekana uko ugomba gufata neza abakiriya. Nkoresheje urugero, nkunda gukoresha ingero. Hari umugabo hano hirya, umukire rwose ufite amafaranga menshi, ariko yibaze ko iyo bagiye nko muri depo yikorera ikarito, iyo umukiriya aguze aramutwaza akaba bava nka wenda tuvuge nka Mike bakaza Kedemire, bosi atwaje umukiriya, si ukorera nk'uwo muntu ukabona bosi atwaje umukiriya uwurinde. Ariko niba uri bosi cyangwa umukoresha ushinzwe abakozi, ugasuzugura umukiriya, jya umenya ko ibyo ngibyo uri gukora nibyo ejo bazakora udahari. Rero ngenekereza ko business ugomba kuyisetinga ku buryo umukozi wawe yubaho umukiriya, ku buryo no mu gihe udahari uvuga uti ndishuwa nta kibazo abakiriya bari bugere barabona serivisi nziza. Good. Tugana ku musozo, ubutumwa wagenera ashobora kuba ari abakozi, barimbwo ni abakozi bari mu kazi, ikindi noneho abakoresha n'abakoresha, ubwo ni impande ebyiri. Okay. Cyangwa na uriya mucuruzi muri rusange, kuko twarirwa kuri ijyanye no muri sekiteri y'ubucuruzi. Okay, wenda bacuruzi bagenzi ba ubutumwa nabagenera. Yes, ubutumwa nabaha kamere ku bakozi bagenzi banjye. Buriya iyo uri umukozi mwiza, abantu benshi bikorera babanje gukorera abandi. Rero iyo utanga serivisi nziza bituma umenyana n'abantu, kandi business igirwa n'abantu. Rero uko ugenda umenyana n'abantu ubaha serivisi nziza, niko bakumenya, hanyuma ejo niko baza kukugura. Sinzi niba wenda muri ubu byumve, niko baza kukugura. Kukugura ndimo ndavuga ni ukugukurikira serivisi cyangwa buriya tuvuge nk'abantu banywa inzoga. Umuntu ashobora kuva hano turi akajya ku kabari k'i Remera kubera akurikiye umuntu umukozi cyangwa manager waho cyangwa umuseriveri waho wakira abantu neza. Kibaza uyu muntu wenda agiye kunywa henikeni zimwegereye, ni kimwe n'iziri Remera, ariko wayagiye i Remera niba afite firigo nziza se kuruta hano. Oya, ahubwo ya serivisi wa muntu wamwakiriye niwe akurikiye. Icyo bita kugura umuntu. Rero iyo utanze serivisi nziza uri umukozi, ejo n'ejo bundi nicyo gisubizo uzabona. Niko kwitoza kwikorera. Kwitoza kwikorera ni ukwitoza gutanga serivisi nziza mu gihe uri aho uri. Hanyuma ku bakoresha cyangwa se ku bakozi bakoresha abandi, icyo nababwira ni uko abakozi bakora ibyo mubereka, ntabwo bakora ibyo mubabwira. Yes. Cyangwa se bakora ibyo tubereka. Yes. Yeah. Nidukora ibyiza, tugatanga serivisi nziza, ba bakozi bazatureberaho nabo batange serivisi nziza no mu gihe tudahari. Bajye bayitanga tudahari, atari uko batureba ngo bakorere ku jisho, hoya uko bibarimo kuko babitubonyeho. Nicyo numva navuga. Yes, kangushimire cyane bwana uje mu bayo Eric guturuka muri Best Shop gutera kino kiganiro. Murakoze cyane kandi mukubize no kurushaho kunoza service nyine abaturarwanda tubifuzaho.
kandi na karibu kisango star muzindi gando star okay ya san san yes